wawe nta kibazo cyo kora urukoze kudusura nokuri ariko utaragenda afifi bira bintu uko kurabona bizashoboka na uratangiye kunshineke reka nkubwire usikira natekereje ngiye ngiye gufata Jacques muhereze mu giturage agende kwa mama umbyara nindangize kira gikobwa nkirangize azaza byararangiye ha cyane aho bitazashoboka Jacques ibyo bintu umvo yabyemera ikindi kandi yakamaze kuba umusore ntabwo ari umwana washanye bena kukagine ngenzi ko intambara natangiye ngiye kuyirangiza kanyiza yirangiza neza ako fifi wundirika nkubaze kukimo kurwana cyane kuri wa mukobwa ngo ni Claire akwanyumvira nawe ubwo ko na urambaza icyo kibazo usukuntu nakundaga umugabo wanje atarapfa ni ngombwa ngomba kurangiza ibyo yasize ambwiye nkabishyira mu bikorwa uko byagenda uko ariko kose yasize avuze ko Jacques agomba kurongora Claire Okay ntacyo gusa nibiramuka bikomeye tukabona biranze tugomba kureka Jacques akabana n'umukobwa yakunze uko byagenda uko ariko kose nge sishura kubyemera ngemera yuko Jacques yarongoragira mata sisho niriho sinshobora agomba kurongora kare yabyanga yabikunda cyukora arashoweda reka mbiguharire nange ntegereze kizavamo reka ngende nanciye hano kugira ngo ngusuhuze gusa nindamuka mvuye ku isoko ndaza kugira ndaza guhita nguhamagara fifi urakoze reka ne kugukereza nkurenza irembo ngagere rero buriya tuzaba twongera buriya mu biroko byagenze ariko se mwana wa karuma ura muhungu wa mwihoreye koko kureba kamariza yamaze kukwicira ukwe mama nagushaka namureka na urabizi ko mukunda aho guska yambwiye unite ngo dushaka hano tujya hanze y'u Rwanda ngo twibereyo mwana wa ubu ntazamenya kubana n'ubumuga bwo kutagenda Mama, nanjye ibyo bijya bintera ubwoba cyane iyo mbitekereje. Iyo ntekereje ku gihe cyose namubeshyeye, aramutse bimenye. Ntabwo byambera byiza, mama. Aha. Ni ugutegereza umuntu akareba uko bizarangira. Kwanze kwanze yuko uri gukinwa ntwana kinwa ariko ja uracyatsimbaraye kuri gira mata ariko se mama urajye kumbe kubwira inshuro zingahe ma gira mata ndamukunda kase nize kumureka ako sinzi mama mbuza gukundana nawe mama sinshobora kureka gira mata penda kubwiza ukuri kereka wenda napfuye naho mugiye nyume kumuka bazima akizamuza kumukunda mama kandi ubyakira ubyumve Jean usigaye nsuzugura uzigishwa n'isi ariko se ngusuzuga gute mama gukunda koko umuntu nikosa merezano icyo cyane gute zisuye so kinzani merezano icyo cyane mama urani ibintu muri Mama, imani zabuhana. Reka kumbaye. Ubwo nkumporera uzicuza. Sikiba gishushye aho gumba abanantwitse. Uru muhemu Dimine de acum.
naho kwa Mari. Mari. Muraho. Ndagira ngo mumbwire ibintu ibi. Bibiri. Ariko si byo bintu bibiri umbwira ni biki? Mushobora kureka umwuzukuru wanjye Jacques? Eh? Cyangwa se mumbwize ukuri? Mubwire ko gira mata afite ubumuga bw'amaguru. Ese waruzi ko Jacques ari we wakunze gira mata? Gira mata atigeze amukunda? Ibyo nta kibazo mbifiteho rwose. Ntabwo umwana wanjye afite ikibazo. Hey, nta kibazo afite. Ibyo ngibyo ni wowe ubivuga. Uranyumva icyo nzi cyo wowe ugiye guhangayika. Gira mata kandi nawe agira intimba y'umutima. Ikindi ni uko utigeze ugira urukundo ku mwana wawe. Ariko ibyo uvuga ubanza ubitekerezeho. Ushatse kumbwira ko ari wowe umukunda kundenzanye nawe mwibyariye. Urushanye nawe umwana imbabazi abashaka kumurya. Kandi ibyo uvuga nta bwoba binteye. Nubivuga uzabivuge. Hey, nta bwoba ufite? Okay. Itegure kurwara nagira amata. Kuko ni wowe umubujije gukunda uwo yikundiye. Gira amata se arabayobeye ukuntu muri abatindi b'abagome? Nawe ubwe ntago rwose ntabyo agishaka kuza mu muryango wanyu. Alo? Nizamu da. Mwiriwe. Yego. Ko numva uri kuvuga nabi. Ngo ni ubwa mbere n'ubwa nyuma umbajije ikibazo cy'ubukwe bwa Jacques na Claire. Yego nyine rega nanjye nibyo ndimo ihangane. Ye? Ngo nindamuka ntabikubwiye ngo uzahita ubibwira Jacques? Hako se nyamara woroheje. Mbabarira n'ukuri wikubimubwiye ahubwo tegereza ejo. Ejo uko bizagenda uko ariko kose nzahita nguhereza igisubizo. Sawa rwose. Ngaho wirirwe. Ariko se mama ko maze nkubaze. Undi ururi mama wanjye. Uramutse warambyaye wakwifuza ko umwana umutesha umutwe gutyo ukamfunyira gutyo mu cyumba kakagene. Umva, uri umwana wanjye kandi ndagukunda pe. Urumva? Mbabarira ibyo nagukoreye byose byirengagize. Dutangire bundi bushyashya. Ngusabye imbabazi erega ibyo nagukoreraga byari kugira ngo uzagire ejo hawe heza. Sibyo? Ahubwo hari icyo nashakaga ngo tuganire. Igiki se mama? Igiki? Urabona nabonye utava ku izima kurigira amata.
none ndagira ngo umupange neza uko muzashyingiranwa iwabo wa Claire babone yuko bitaduturutseho kandi nawe ugira ubukwe bwiza mama ndatuma mwenyura vugisha kuri umva nuko kandi nabipanze umva ko muri tugiye kubipanga Brasi ntago zongera kumbeshya nko kwambesha ubushize. Humura umva ukuntu tugiye kubipanga rero. Urani wawe wa Claire bazi uzabana na Claire. None kandi ntago bigishobotse. None ndagira ngo dushuke Claire tumuzane ababayaha. Akwisanzureho na umwisanzureho umwereke ko ari ugiye kurongora. Noneho ntazabura gakosa azakora. Akigakora uhita umwondosha kandi nange nzabigufashamo. Nukuri nzabigufashamo. Ubundi turaturi gutegura ubukozi yuko ari ubwe dutegura ubukozi yuko ari ubwe urumva uhita umwirukana wirongorera uwo wakunze ishuri koko ntabwo uzongera kumbeshya nk'ubushize nukuri navuye kwizima uzabane n'ukunda mama nice mama wenda nshime ko mbyumvise none se ugiye ubazi kumbabarira umfungurire muri kino cyumba basi nsohoke byibuze nge gutegura ubwo bukwe wowe wigira ikibazo nukuri mama ntabwo nakwizera banza no kuri ko imana umifunguzo basi reka kwe nzifate banza uzifate nasiguhaye wowe isanzure ntugire ikibazo sibyo urabimpromise ko bigiye kuba kuriya mpamagare Claire aze hano umwisanzure ukomeze wowe utegura ubukwe ubiziranye aho nagira amata ntuzabura gakosa uzamubonaho sibyo Ko no banza Yesu yamanutse no munsi Erika ndagukunda uri umwana wanje ni wowe ufite wenyine je ubimenya reka rero hari ibintu nari ndi gukora Sheri Niyo mushitse aje ntagushaka kumwakira ahubwo uri kurya wenyine Sheri watujukara ko ntago Nibyo narindimo kujya ngura Kamwe se gushira ugire kusamba Ndaza kugona kandi Nuko njya ngo turye gakega sibyo Yego Sheri umbaro ngo ikintu cyakinzanye Fite ibyishimo bidasanzwe Mu rugo bamaze kwemera ko tuzabana. Wa? Ngo? Tugakora ubukwe. Ubukwe? Yego. Bose? Na mama akabyemera? Yabyemeye cyane. Ntabwo se wishimye? Mpa ndishimye cyane ntabwo wakumva uburyo nishimye. Ahubwo mbese ubu ndashaka kubimenyesha umuryango wose bakabimenya. Atangira imyiteguro y'ubukwe kandi nawe. Kujyana mu rugo nkakwereka umuryango bose bakakubona ku buryo mbese ngira kuraje zo kugira uko muziko mbivuga nibyo Sheri nibyo pe kandi ishimye ndi ntacyo zo na kimwe tuzajyana ahubwo rero reka ngende koko nzajya nkomeza nyine nkumenyesha uburyo gahunda zimeze aho imyiteguro igeze ahubwo Sheri genda vuba mbibwire mama usigare amahoro sibyo Sheri ndagukunda bye ndagira ngo uhitubwira Claire ahita aza none ahanga ndamushaka byihutirwa ndajya umubwira aze none ntabwo wamumenye uwo muvugana ni Fifi ntacyo reka mbikubwire ndagira ngo umbwirire umwana ahita aza none ahanga kugira dupange gahunda z'ubukwe bwa Jacques
Eh okay ntacyo sawa none ntacyo. None hahitaza. Urakoze. Uraho girama. Uraho neza koko? Ndaho ndakomeye. Umeze ute? Ndaho ndagerageza nsunika iminsi. Nuko nuko. None se girama. Ubu waruzi neza yuko Jacques azakurongora? Ntidukundana se. Mama wawe ntabwo abyishimiye. Yaravuze kugira ngo utazamuzana aho ibibazo. Ngo Jacques namara kumenya ko ufite ubumuga bw'amaguru. Kuki? Yarabivuze pe, ntabwo nkubeshye. Urakoze kumbwiza ukuri. Ubundi rero ngo rwose ntakeneye kugira ngo azaguherekeze, ngo abandi mugihe boherekeza abazima, rwose wowe ngo nta kintu mbese bizaba bimuteye agahinda muri rusange. Nyoko nicyo cyabimuteye cyo kuba atabyishimiye. Bisi nawe ntabwo namurenganye. Ubwo ndashaka uko mbigenza pe, nikuremo Jacques. Nawe ubundi urakoze cyane. Sawa ngaho reka ngende. Mvase, uramenye utazabimubwira. Wumvise? Kuko uramutse ubimubwiye ntabwo namukira. Uma nabyo nzavuga pe, nzakubikira ibanga. Sawa urakoze cyane. Sawa sawa. Ubitekerezeho kandi. Shuka mama atinyuka akavuga ibyo bintu ariko abantu bose ni babi na data yaragiye kunyica banakwizira mama nti abo nta kintu nzongera kumubwira bose ndabamenye nagira ngo hari ibintu tuganira. Urabona yuko rero Jacques yemeye ko mubana. Ariko mu bintu bikomeye. Muri strategies zikomeye. Naramubwiye ko ugiye kuza kuba ubaye hano iminsi mikeya. Agategura uko azi yuko agiye kubana na Giramata. Ariko finale niwe muzabana. Gusa bizagenda bite ko numva bikomeye. Umva rero ukuntu bizagenda. Wowe uzaza umare iminsi mikeya hano iwanjye. Uhabe mu isanzurane abone ko nta kibazo mu kanya gatoya mu gitondo wenda cyangwa nimugoroba ubonye asohotse tuzatubiziranye naho uzahita winjira wivanemo imyenda yo hejuru ugende uhita uryama ku buriri bwe uri kunyumva nanjye nzaba nabibonye hitenza mvuze induru mvuge ne hey ibintu umukozi noneho wowe uzarira cyane uvuga uti mama mbabarira noneho wowe asavuga ati reka da nta kintu cyabaye nawe uhita ubwo uti mbabariye kugira ngo mataza kuza kubivuga musaba imbabazi nawe ubimwemeze urumva yahera hehe akavuga ngo arongore Giramata nzahita mubwira nti n'uyu noneho ugomba kurogora ufite ubwenge bwinshi ugomba kubiganiriza mama rero nawe akabimenya maze akazirakaza kugira ngo bitazagera hanze bigateza ikibazo nuko bigomba kugenda nuko gusa nasazana imyenda ryari mfati ejo mu gitondo uzaza n'utwenda tugiye kuzamara iminsi mike reka ngende usaba ubimbwirire mama ubimubwire mama mwaje kuganira hano mutari kuganira muri salo ngaho bayi umusuhuze ngaho bwaho bwose bayi kumubwira ngo mubwire ninda bwira urabona byende twavuze ngo azaza amare nk'imisi hano nyine muganira mugira gute se mama nibyo byatuma ahita yihuta gutya nyine nibyo namubwiraga ngo bibwire mama yikuye atazamufata nk'ikirara mama niba ari ibyo nta kibazo ariko rero nunagenda bimubwira ko mujye mugeza mugane muri salo ahubwo se waje ryari wowe mama nanyuze mu gikari nangiye kuramo agashati ibora ukiza numva muri kuganirira hanze mvuga ngo njye mubwire nari nabyo byari byo nibyo mugira yamuganira hanze rero umwana yaje kare akaba yanyumvise bose yanyumva yanyumva bimbaza yaba yabimenye
pe. Muzani arukuru keza. Yo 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 yo. Hari umuntu ejo twahuye arambira ngo aragukumbuye. Kandi ngo ayagutekereza azaza kukureba vuba. Ese kutavuga habaye iki? Eh? Biki mwana wa? Eh? Ni kiye kibazo ufite mwana wa? Mama. Ubundi ureka papa kanca nkore yabigambiriye. Ubyenze kujya ngo ugyumuragaza gati nkuko nguko. Warangiza ukambesha, ukanyereka urukundo kandi ari uburyarya. Ibyawe narabimenye byose. Urumva? Nawe nusha kuzanyica birangire. Nta muntu n'umwe ngomba kwizera. Soni. Mu murumu hemu cyane. Wo sinzigera nakubona na rimwe. Ndizambaye kwenda mu bubu. Kamari. Kwino hano nkubwire. Na mahoro. Na mahoro. Ndakwinginze mbabarira usubemo ibintu byose wambwiye. Hata mama kutajya gira ngo ndamubeshye. Cyangwa ugakeka ko nanamugaye no mu mutwe. Byose bivuge. None se ko yabimbwiye ari amabanga, ubwo rero bibaye ngombwa ko nyamene. Mbabaru yamene. Okay. Mama wawe rero yarambwiye ngo nzarwanye urukundo rwawe na Jacques. Ngo yumva afite ipfunwe ngo ryo kuzakujya inyuma. Ngo araguherekeje. Ngo kandi abandi baherekeza abazima. Ikindi kandi ngo rwose yumva yifuza ko nta wundi musore wazagukunda. Ibyo byose rero ni byinshi yambwiye. Ubwo rero niba mubeshyera nanyomoze ngaho ndi hano. Urakoze Kamari. Ngagendere. Kamari. Ibyo unkoreye Imana izabikubaza. Kandi nisi zabikoze. Gira amata. Cunga neza utaba ugiye gukora ikosa. Gukora ikosa ry'iki? Ubonye utabuze icyo avuga akigendera? Hakindi gihamya nkeneye ukuri ndakuzi. Kandi ugomba kumenya yuko bari abantu batigeze banagukunda na rimwe. Ndakwemye dia. Mvimberesi. Ndabizi impamvu ukavuga gutyo nuko kukuze nta kibazo na kimwe gafite. Nta nubwo w'ingingo urukundo. Uri muzima ingingo zose. Bwa mvimberesi nyine. Jacques! Jacques! Karame mama! Unanu uke! Karame mama! Mufasha! Mbiye kuguhindurira icyumba. Kuse mama! Kona esa nifite icyumba cyanjye niteguriye neza. Kuko njyamo mwumva nkarutse kuko uri kunyimura ngo nze muri iki cyumba. Umva ikibazo. Ntago ushaka kwegerana icyumba cyanjye na bariya bagabo. Sibyo?